Sha ariko ndakeka noneho umunsi turashiranura kumbuza sibyo sha pa ndumukanye nawe ufite gahunda hari abantu agomba kujya Debora sheri ndabizi ko turi butindane pe niko kwimara urukumbuzi nawe ukanyimara urukumbuzi sibyo bize nari mfite gahunda zose zisanzwe mbabarira ndakwinginze igihe gito gishoboka hari ibintu by'akazi ngomba kujyamo kandi birihuta ni iyihe gahunda koko ufite yandute nari mfite gahunda basi twapanga ikindi gihe akazi karanduta koko nabuka kuruta kose shusho utaretse kumutse sinari narabikurikiye umva mubwira umva musaba akantu kamwe sibyo igihe gitoya tumarana pe minota 20 afazari basapa ngejo 30 ibaye myinshi ndakwinginze ndagutwara shyira ifite imodoka icyo nzifite ni ikindi ndagutwara ku kazi mbabarira unyemerere pe please ndinda amanze gutekerezeho kandi ntabwo wamakanika igihe gito ariko igihe gitoya igito gishoboka Maritizi kwa ajira ngo ni ka Primus. Ndagakunda cyane. Primus ukunda Primus? Oya Mari. Kese ko ntamwinzoga kubizi. Nawe ngutegereje ndakubura. Reka nawe batinze kumpamagara. Nakubwiye ngo uzazifata iriya nzu yo mu gikari uranga kandi ni byumba bibiri na saro. Kusuri ndumira inzu yo mu gikari. Anari kwa mukuru wanjye wambwiye nkaza nyine. Oya, ibyo tuzabivuga ubuta. None se uriya muhungu uri hotel tumukobwa wawe uramuzi? Oya. Ni bisanzwe ngiye mbona ari bisanzwe. Ariko bagore mwabapfu. None se urabona batariho bataritana? Ushatse kuba umukobwa ngiye ari mu rukundo. Reka nkubwire uriya muhungu afite amateka. Uriya muhungu ugenda muzi. Muzi kurusha uko yiyizi kuko giye muzi imbere n'inyuma ubu se kwaherutse gupfusha umugore icyamwishura kizi oya gupfusha umugore nta mugore bamaranaka kandi amaze gushaka nk'abagore 10 na 5 k'umukobwa wanjye yaba ari mu bibazo hey bindekere gusa eh bindekere nuko rero bose ni karibu gese sha mu rugo barimo eh mu rugo barahari ariko impamvu mbabwiye ko bahari nuko muje mugendera mu modoka
wende abantu baje namaguru nago njya mbabwira ko hari roja ko mbono yahuza ibigambo umeze gutyo ucyura umwana ubwo byarimeze bite oya bose nagara amagambo menshi nuko basobanura kandi ngiye mu kazi nshinzwe ngomba nyiro kuba ibisobanuro bihagije abantu badafite imodoka bombabwira ko adahari ariko mwebwe nyine muri aba boss mushaka no kwibwiriza mukagira icyo mumarira modoka kanyu ni nagashyashya muta Nicare hariya mabuje akunda wa boss kuba arahitaze nicare aho ngaho zera je hano na genera ehe iwawe hano kuko ku mugende ko bitoroshye reka nibirangaraho reka nawe urabizi ko nari umwana ntabwo n'umwana rwose ndarabona nyina ngo andi makuru yanyu se yari meza ariko ntago nabamenye yanitwa Jeff ndo muturanye hano hirya nanjye nitwa Ruganzu ndo mushitsi nanga muri sanga murakoze cyane amfite no kuvuga ngo yigaga hanze ariko ubu ngubu ari naha ariko ni umunyarwanda yavukiye inaha urabona rwa ruganda ruri hano hirya haruguru y'iwacu ni urwe niwe bosi turakorana muri sanga ko badakomasa abandi nta barimo oya nari ni kumwe na Zuzu ariko Chanel musanze asohotse nanjye nakomeje ko barangara nasi nababaza n'icyo mufata dufite juice dufite amazi dufite n'icyayi neza n'amazi nanjye n'amazi Jeff, uyu ni umushanira? Yego, ni wenyine. Umwaka afite umutima mwiza. Kuri hano urabibona no kumwegereza? Na urabizi ko ntoroshye. Usigaye ni ibyawe rwose. Wowe nta kibazo rwose. Bite se Shani, amakuru ko wiburishije? Cyane meza. Wowe se yawe? Urebye biragenda. Usa nuko wiburishije? Waranshate surambura? Maze twaje ni wanyu turakubura. Ariko nawe urasita. Utangiye umwira ko wambuze none mubaye benshi kandi. Reka ibyo tubireke. Gusuragura. Ko ngufitiye amakuru. Nta kazi? Urebye ni nkako. Ariko ko naka burundu. Shambwira winyikisha amatsiko. Urabona rwa ruganda ruri ahiriye ya Yohana. Ndarureba. Nyirarwo avuye kwiga hanze vuba gusa yangiriye icyizere ngo turakorana yari yifuje ko mwahura mukaganira amazina ye yitwa Ruganzu ngira ngo urabyumva iryo zina icyo rishatse kuvuga nitwa Ruganzu ndumva nifuza ko namenyana nawe byashobora kuba byiza Nashaka kugura business card yanjye. Then ukazampamagara tukavugana. Tukaganira. Come on. Come on. Yitwa? Yitwa Ruganzu. Niba nkubwire. Uko yagutumye kananjye nkubwira kugenda ukamubwira umubwire ngo simpari sinzanaboneka ikindi kandi wowe nawe ndabiyamye
murakore mwaba bapfupe. Wicaye uhagaze usohotse uwinjiye uriye uryamye ngo Ruganzu Ruganzu kenyeje tukawaka kugabe Ruganzu vuga wura mose ni umunyamafaranga kandi agira n'umutima mwiza none ako ntago wumva icyo ushaka kubwira urata tavamo umukwe wacu Chanel. Fungugira ugomba kujya kura mu mashinera ukamubaza gahunda akirikare kugira ngo nagomba kwiringira ibintu bitazanashoboka sibyo urumvikana uretse ko mama wa Chanel atabyanga icyo yaba ari Chanel uretse ko nawe atabyanga ukurikije na cash ufite ubundi ni muzungu aravuga nti no money no life and talk niyo ukeneye amafaranga rwose urajugunye Gose nyeneye kubana na mukobwa ko ndamukunda. Ako se ngiye ari giye uvuga nkabona usa n'uwikinira kabisa. Oya ntabwo gukina. Ubwo none bana nose mba ngiye nyine nzindagira mu nzika mpamagara nta mwana nta mugore mba numva ni. Kandi kugura mukobwa numva ari wanyuze umutima wanjye. Mba rushaka za mama wabana banjye. Namwiyumvishe mu pe. Ugomba kubwira mu mashanere akagira icyo koko nabonye rero umuntu yarabyemeye. Kandi uyu musaza ne nta kibazo. Buriya byarangiye kuva ababyeyi barabyemeye ni ukubikora igisubizo cya nyacyo kuko abakobwa kigiye bahinduka vuba amafaranga ko nayabonye ibintu byose ndabifite igisigaye ni umugore shaka usigaye umwumva ukamuhamagara kuko ubundi sinsa nk'ukumbura gatangira guhamagara se nk'ukumburwa uyu munsi hari ikidasanzwe ikidasanzwe aho deja kirahari ako shana ringo nari mukumbuye ubona kurya ahantu hose sikabisa mbwira aho murakoze banze mbwire kwanza ntabwo nabukereje akazi ako shiri akazi urabona kakuruta akazi deja ubu ngubu nkariho kuba ndi kumwe nawe n'akazi bishe pe nta kibazo pe cha uyu munsi mufite surprise what surprise wow aho nuko baturi kumwe ni surprise deja warangije kuyinkorera she ntabwo ariyo ninde tu yes ni fombo mfore surprise mfore
Cheri nago na ifora nago. Eh, banzu fombore kwanze. Musi nabwirwa n'iki koko? Cheri kuyimbwira. Ishuri ari umuswa. Musi mu ishuri bivese mu ishuri twarafombozaga. Oya. Nzi nago mwigaga fe ufo. Uvle ufo? Eh. Cheri ngiye narabisubizaga byose. Nandikaga uvle ufo. Ubwo nari mwitaga bikiziyo. Niko. Jose narabisubizaga cheri. No fora, nyine pa kuvuga icyo cyeko. Nacyo. Nacyo n'ukuri. Usko mensi za dushako dufite ka Alex gatoya. Ka Alex. Eh. Kandi gasaza kawe wasize mu rugo se. Kibazo. Mboye. Kwa bana nako, kibazo ni kiyese. Ntacyo kabitsa. Nese naguzi ko. Cya gihe. Tubonana ubyibuka twa ariko ko twaryamanye shirisha byari byiza twazerewase siyo byari byiza bya atari nyine nibyo nkubwira nyine mfite inda yawe Debora Ishuri imwe ngiye naryamanye nawe bivuze ko ngiye wasamye inda yawe. Never, Deborah. Ishuri imwe. Nukumbwiye koko. Deborah, cunga neza. Eh? Ahubwo barayigutera ashaka kuyimpigikiraho. Eh? Nicyo gitumye umpamagara hano ngiye. Ukumva narahitewe nande. Eh? Uri muryamana bose nge ntago mbazi. Tere. Wanyumvishije. Nese urumva naba nkubeshya. Ntago mbeshya. Debora, tekereza neza. Une fois. Nisumba nawe narayitewe nande. Ok. Debora, ibyo tubyihore. Inda yaba ari iyanjye, yaba atari iyanjye. Igomba kuvaho. Ugomba icyo ngicyo ari cyo gisubizo cy'ibibazo. Uri kunyumva? Inda yaba ari iyanjye, yaba atari iyanjye. Igomba kuvamo. Bisubiremo inshuro zingahe. Ariko narumiwe. Nawe kuramo. Uguru icyo ari cyo gisubizo cy'ibibazo. Cyari. Yo ugira nimba utari kubyumva. Ntabwo ndi kumwe nawe. Uriya musore nabonye muzana hano ni inshuti yawe mbwira ndi nyoko wakubyaye mbwira mama ndeje ngo twari tugitangira ko twashaka gusaza kubibabwira nibyo ndashaka kugira ngo menye mama ndishimye ndishimye Kwerekyahubutse igihe cyari kitaragera pepe nari nzi ko bigushimisha none nubyakiriye neza
aragutegereje tegereje ko muhura. Chinela. Kuzenya hano bitewe n'akazi kenshi nari mfite. Kuri uramenye uzirinde uzitwararike ntuziyandarike. Erega nawe ndi umuntu mukuru nzirinde uko bikwiye. Debo, kinaye Kigali hari ibishuko byinshi pe. Ejo cyangwa ejo bundi ushobora guhura n'abasore bakaba bagutera inda. Gusa uzamenye uburyo witwara nk'uko wambwiye ngo uri umuntu mukuru. Ndizera neza ko uzitwara neza. Kandi papa wawe ndizera neza ko umuzi. Niba yakwica, niba yakugira gute? Nako nawe ubwawe uramuzi. Nta kibazo, nzirinda pe. Nta kibazo. Reka ngende njye kureba icyo mba ndi gukora. Ishuri imwe njye naryamanye nawe bivuze ko njye wasamye inda yanjye. Never. Debora, inshuro imwe. Nuko mbwiye koko. Debora, cunga neza. Eh? Ubwo barayigutera urashaka kuyimpigikiraho. Samu bitese. Muza mwinjiye uko mwibone hano ni muntu hano ni muri toilette. Nabyo bikanuma nk'umuntu w'umugabo. Oya na police bageye kunjana barakomanga mujye mugira ikinyabupfura. Subira hanzu hanzu komanga. Gusangana iwawe. Ubanze ubikanuma ariko. Mana mubaye kwambaye ishati nziza. Ariko harabura karuvati wango. Nicyo nkubahije. Urifuza iki? Mama Chanel arari. Mama Chanel? Ni yarimo. Nuri gushaka se? Yego. Manuka hepfo urahita umubona hari hepfo niho ari. Ere batuvuge uko bashaka. Sashana yebe hari. Se kara batite nge kare umukari. Nante. Utangiye gukunda n'umukobwa wanjye ryari? Ariko mama twari kuzabibabwira nubwo twari tutarabikora ariko byari mu nzira. Mama. Mama narakubyaye. Eh? Narakubyaye. Kahungu kagafeke. Urana njye naguhereza umukobwa wanjye. Ukamurongora. Bishati byishifonye ibikweto ntazi ubwoko bwabyo. Wewe ntubaza ngo nirebe. Ntubaza ngo nirebe. Ariko ariko mama ibiki nakubwiye ijambo rya mbere ntabwo nigeze nkubyara. Mbara rimwe ntakikubona hano. Ntabwo uri kunyumva. Mbare gatatu ntakikubona hano. Ntabwo uri kumva.